Reka tubahe ikaze mu kiganiro karame umubyeyi mugezwaho na Tuyisenge Rusi umubyaza. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe ibyo kurya umubyeyi utwite akwiriye kurya kugira ngo abashe kugira amagara mazima uwe ndetse n'umwana atwite mu gihe cyose azaba atwite umwana azashobora gukura neza. Muri iki kiganiro turarebera hamwe uburyo umubyeyi utwite akwiriye kwitwara mu gihe yumva adakeneye kurya. Hari abamama benshi mu gihe batwite bagira iseseme bakaruka bya hato na hato ndetse bakumva rwose badakeneye kugira ikintu na kimwe bashyira mu nda. Nyamara umubyeyi utwite unkurikiye ndagira ngo nkwibutse yuko umwana wawe akuzwa n'ibyo kurya yariye. Ubushakashatsi bwagaragaje ko umwana uri mu nda adashobora kurya. Nyamara atungwa n'intungamubiri zituruka mu byo kurya umubyeyi utwite yariye zikabasha kumugeraho zinyuze mu ya nyuma iyo twita placenta mu rurimi rw'Igifaransa noneho ya nyuma ikabasha gutwara za ntungamubiri ikazigeza ku mwana biciye mu rureri. Reka nibutse umubyeyi utwite unkurikiye yuko igihe cyose utariye ibyo kurya bishyitse cyangwa se indyo yuzuye ibyo wafashe nibyo n'umwana wawe afata. Kugwingira kw'abana hari igihe bitangirira mu nda igihe umubyeyi utwite atashoboye kurya indyo yuzuye ngo abashe kugaburira umwana we ibikwiriye. Mu gihembwe cya mbere cy'inda reka mbibutse yuko ari igihembwe kiba gikomeye cyane nubwo nta gihembwe cy'inda cyoroha ariko mu gihembwe cya mbere igihe umubyeyi amaze gusama reka mbibutse ko haba hatangiye iremwa ry'umwana. Uyu mwana rero mu byo akenera kugira ngo aremwe neza harimo imisemburo nkuko ikorwa n'umubiri ariko hakazamo n'izo ntungamubiri kugira ngo abashe kuremwa mu buryo bukwiriye. Muri iki gihembwe cya mbere cy'inda ni hahandi haba hatangiye kubaho kwigabanya kutugira ngingo tugiye kurema wa mwana. Haba hakenewe ibyo twita amaproteyine, hakenewe imyunyungugu, hakenewe amavitamine kugira ngo uyu mwana abashe kuremwa neza, aho amaguru azajya haboneke, aho amaso azajya, aho umutwe uzajya, aho amaboko azajya. Rero ni byiza cyane yuko uyu mubyeyi amenya yuko izo ntungamubiri zose ari ukwiriye kuzifata zikagera mu maraso ye, zamara kugera mu maraso ye zigashobora kugera ku mwana, umwana nawe akaremwa neza ndetse akabasha gukora neza. Ubushakashatsi bugaragaza ko mu gihembwe cya kabiri cy'inda hatangira gukura za ngingo z'umwana ziba zaramaze kuremwa. Reka nibutse umubyeyi utwite unkurikiye ko mu gihe cyose ufite iseseme, mu gihe cyose uruka, mu gihe cyose wumva udashaka kurya, ukwiriye gutekereza ku iremwa ry'uyu mwana, ugatekereza n'umwana ushaka kuzana ku isi uko azaba ameze. Nutekereza ibi bizaguha imbaraga zo kurya mu gihe wumva utabishaka. Nutekereza ibi nyuma yo kuruka uzongera uhumeke, numara guhumeka wongere urye. Kubera ko uzaba usobanukiwe neza yuko igihe cyose ntacyo washyize mu nda nta n'icyo umwana wawe ari buze kubona. Abana benshi bajya bavuka bafite ibibazo bitandukanye ndetse ibibazo biba byarabayeho mu gihe bari mu nda ya mama wabo, mu gihe ababyeyi babo batashoboye kurya neza ngo bafate indyo yuzuye. Ndashaka guhamagarira umubyeyi wese unkurikiye gushishikarira kumenya ibyo akwiriye kurya kugira ngo abashe kurema ubuzima bwe ndetse arime n'ubuzima bw'umwana we. Umubyeyi utwite akenshi aba yaramaze kurema uburyo bwo kubaho. Nyamara aba akwiye kumenya ko umwana uri mu nda ye nawe akeneye kuremerwa uburyo bwo kubaho. Ushobora kurya ubishaka cyangwa utabishaka. Mu gihe wizeye neza ko umubiri wawe ufite reserve cyangwa se hari intungamubiri wabitse ushobora gukoresha mu gihe utarimo kurya. Nyamara zirikana ko umwana uri mu nda yawe agutegerejeho amakiriro kuri buri kimwe cyose. Mu byo twita unkurikiye, mu gihe wumva udashaka kurya nicyo gihe cyo kurya kandi nibwo bukwiriye no kurya neza kugira ngo umwana wawe abashe kuremwa neza kandi abashe no gukura neza. Mu gihembwe cya mbere cy'inda rero abamama benshi mu gihe baba baruka bafite iseseme badashaka kurya, reka mbibutse yuko ari igihe cyiza cyane cyo guhitamo icyo warya wumva ushaka. Wikumva utabishaka ngo wumve yuko ukwiye guterera iyo, oya, ahubwo gerageza wumvikane n'umutimanama wawe niki wumva ushaka kurya, niki wumva cyakugera ku nzoka. Mpamagarire n'abagabo bankurikiye ko bakwiriye kudufasha gushishikariza ababyeyi batwite kurya kugira ngo bashobore gufasha kurema wa mwana uri mu nda. Reka mbibutse yuko ibyo kurya byuzuye cyangwa se indyo yuzuye tuba tuvuga umubyeyi utwite akeneye ari ibyo kurya bigizwe n'amoko atatu y'ibyo kurya. Harimo ibyubaka umubiri,
ibirinda indwara n'ibitera imbaraga. Abamama benshi iyo tuganiriye usanga badashobora kumenya uburyo bavanga ya moko y'ibyo kurya kugira ngo basobanukirwe kandi bamenye ko babariye indyo yuzuye. Reka tuvuge yuko umubyeyi wacu ashaka kurya saa sita. Mu gihe akeneye kurya akwiye kumenya ko isahane ye iriho ibyubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibitera imbaraga. Reka tugerageze gusesengura ibi byo kurya dushingiye ku moko yabyo. Babyeyi munkurikiye, reka mbibutse yuko iyo tuvuze ibitera imbaraga tuba tuvuze bya byo kurya mu Kinyarwanda twita uburisho. Reka mbaha moko tubona hano mu gihugu cyacu y'ibyo kurya bitera imbaraga. Hari ibitoki, hari ibirayi, hari ibijumba, hari amateke, hari imyumbati, hari kawunga, hari umuceri, hari amakaroni ndetse n'ibikoro. Ushobora no gusanga hari n'andi mako y'ibyo kurya naba nibagiwe, ariko reka nkwibutse yuko ayo moko yose mvuze hano iwacu mu Rwanda araboneka. Ntabwo rero umubyeyi utwite yaba yananiwe kurya ibijumba ngo ananirwe no kurya igitoki. Igitoki nikikunanira uzibike ko ibirayi bihari, ibirayi nibikunanira uzibike ko umuceri uhari. Ibyo byose ni amoko atandukanye y'ibiribwa biri mu Rwanda biboneka mu gice cy'ibitera imbaraga, ari byo mu Kinyarwanda twita uburisho. Reka mbibutse yuko iyo tuvuga ibitera imbaraga tutibagirwa igikoma cy'imvange. Iki gikoma nacyo ni igikoma cyiza cyane umubyeyi utwite abakeneye, kuko kimuzanira ibyo akeneye mu mubiri bishobora kumufasha kugira imbaraga ndetse bigahana imbaraga umwana uri mu nda. Reka mvuge aya moko atanu y'amafu dukeneye gukoresha kugira ngo tubashe kubona cya gikoma cyiza. Ni igikoma kirimo ibigori, hakaba harimo amasaka. Aya masaka ashobora kuba ari amasaka y'umutuku cyangwa amasaka y'umweru. Hagomba kuba harimo soya, hagomba kuba harimo uburo ndetse harimo n'ingano. Reka mbibutse yuko uru ruvange rw'aya mafu iyo rukoze igikoma kiba ari igikoma cyiza cyane, gishobora gushyirwamo isukari cyangwa kigashyirwamo ubuki, kikaba ibyo kurya byiza cyane umubyeyi utwite ashobora kurya bikaba byamuha imbaraga zose akeneye. Reka nibutse abankurikiye yuko iyo tuvuga igikoma tukibarira mu byo kurya. Niyo mpamvu gikwiriye gutekwa neza kigashya, kandi kikaba atari igikoma cy'amazi, kikaba ari igikoma gifashe kigomba kurishwa ikiyiko. Usanga ababyeyi benshi bateka igikoma bakagishyiramo amazi menshi kigahinduka umugezi. Iki gikoma rero kiba kirimo amazi menshi ugereranije na ya mafu, nkuko tuyifuza ko ababyeyi batwite bakwiriye kubona za ntungamubiri zituruka muri ya mafu. Aya mafu akusanyirijwe hamwe ashobora gutanga imyunyungugu myinshi cyane umubiri wacu ukeneye kugira ngo ushobore kugira imbaraga. Ikindi aya mafu ashobora gutanga usibye imyunyungugu n'amavitamine amwe namwe yiganza muri ibi binyamisogwe ashobora gutuma umubyeyi utwite agira imbaraga mu buzima bwe, ndetse n'umwana akabasha gukura neza mu gihe ari mu nda. Ayo navugaga amoko y'ibitera imbaraga tubona hano mu Rwanda. Reka ngaruke ku byubaka umubiri. Ibyubaka umubiri ni bya byo kurya tubonamo amaproteyine. Mbibutse ko dufite ibyiciro bibiri by'amaproteyine. Hari proteyine zituruka ku nyamaswa, hakaba na proteyine zituruka mu bihingwa. Biba byiza cyane rero uyu mubyeyi iyo amenye aho yakura izi proteyine ibyo kurya zibonekamo ashobora gufata kugira ngo arusheho kwakira y'amaproteyine umubiri we ukeneye. Amaproteyine meza cyane dushobora gukura ku nyamaswa n'amaproteyine aboneka ku binyabuzima bituruka mu mazi. Reka mvuge amafi, mvuge isambaza, mvuge n'indagara. Ni ukuvuga ngo ibinyabuzima bituruka mu mazi bigira proteyine nziza cyane ku mubyeyi utwite, zifasha muri rya remwa ry'umwana muri cya gihembwe cya mbere cy'inda. Mbibutse yuko hariho na proteyine zituruka ku nyamaswa, inka, ihene, intama n'izindi nk'izo zose, ibyigenza ku butaka. Izi proteyine zituruka ku nyamaswa ni proteyine umubiri wacu ukenera, nyamara ntago umubiri wacu zikenera zonyine, kuko umubiri wacu ukenera na proteyine zituruka mu bimera. Mbibutse yuko ahantu tubona proteyine zituruka mu bimera hambere ari muri soya. Soya ni ikimera cyangwa ni ikiribwa gikize kuri proteyine nyinshi kandi umubiri wacu ukenera cyane. Nyamara reka nibutse umubyeyi utwite unkurikiye ko adakwiye gukoresha soya nyinshi cyane mu gihe atwite, kuko soya atari nziza ku mubyeyi utwite. Impamvu tuvuga ko soya atari nziza ku mubyeyi utwite ni uko soya yibitseho ikize cyane ku musemburo wa
Soya ikize cyane ku musemburo wa estrogen. Uyu musemburo wa estrogen rero aba ari umusemburo naturel uboneka muri soya. Mbibutse ko iyo umubyeyi atwite uyu musemburo wa estrogen umubiri we ukora ku bwinshi. Rero uhuje estrogen umubiri w'umubyeyi utwite wakozwe tukayihuza niyo muri soya nyinshi bituma hashobora kubaho ingaruka zitari nziza ku mwana uri munda. Niyo mpamvu soya atari cyo kurya umubyeyi utwite yashishikarira. Niyo yayikoresha yakoresha nkeya cyane. Ariko mu bundi buzima nzagaruka kuri soya mvuga uburyo ari nziza cyane ku buzima bw'igitsina gore. Muri aka kanya reka mbibutse ko ikindi kiribwa tubonamo proteine nyinshi cyane ari ubunyobwa. Ubu ni ubunyobwa buboneka mu gihugu cyacu ndetse ahantu hose ku giciro icyo ari cyo cyose ushobora kubona ifu y'ubunyobwa cyangwa ukabona impeke z'ubunyobwa. Ubunyobwa rero buza ku mwanya wa kabiri mu bihingwa bikize kuri proteine. Ikindi twavuga ni ibishyimbo. Ibishyimbo nabyo ni igihingwa kiboneka mu Rwanda, ni ibyo kurya wabona ku masoko hafi ya yose ndetse ku mafaranga ayariyo yose waba ufite. Ibishyimbo rero ni byiza cyane, usibye ko bikize kuri zi proteine, ariko reka nibutse abankurikiye ko ibishyimbo bikize ku mwunyungugu wa fer. Bikaba bituma ari ikiribwa gikenewe cyane n'umubyeyi utwite, kuko uyu mubyeyi utwite aba akeneye iyi fer, ubu butare cyane kugira ngo bushobore gutuma agira amaraso meza, kuko amaraso y'umubyeyi utwite aba ari atwara za ntungamubiri azigeza ku mwana. Izo rero ni proteine navugaga zituruka mu bihingwa. Umubyeyi utwite unkurikiye akwiriye kumenya ko naho urwo ibishyimbo azarya ubunyobwa, naho urwo ubunyobwa azarya ibishyimbo. Ibyo byose nibimunanira azatekereze ko dufite proteine zindi zituruka mu mashaza. Nubwo amashaza atagaragaramo proteine nyinshi ugereranije nibyo byo kurya bindi twavuze, ariko nacyo ni igihingwa cyangwa se nibyo kurya bibonekamo proteine zituruka ku bimera. Mubyeyi utwite unkurikiye ndagira ngo nkwibutse yuko ukwiriye gusobanukirwa n'icyo warya kugira ngo umwana wawe ashobore gukura kandi ashobore kuba muzima, agire n'ibiro bihagije azavuka ari umwana ukwiriye kuza koko ku isi akabasha kubaho neza. Navugaga ibitera imbaraga, havuga n'ibyubaka umubiri. Reka noneho ngaruke ku birinda indwara. Mvuga ibirinda indwara, reka nibutse abankurikiye ko ibirinda indwara tubibona mu mbuto no mu mboga. Niyo mpamvu mpamagarira umuntu wese unkurikiye kumenya uko akwiriye gukoresha imbuto n'imboga kugira ngo abashe kwakira amavitamine n'imyunyungugu umubiri wacu ukeneye kugira ngo tubashe kugira amagara mazima. Reka nibutse ababyeyi bankurikiye, yaba umubyeyi utwite ndetse n'umubyeyi wonsa, yuko izi vitamine ndetse n'imyunyungugu umubiri wawe ubikenera buri munsi kugira ngo ubashe kugira amashereka meza mu gihe wonsa cyangwa se ubashe kugira ubudahangarwa bw'umubiri mu gihe utwite. Ibirinda indwara rero ni bya bindi bituma ubuzima bw'umubyeyi utwite buba neza ndetse ntarwaragurike bya hato na hato. Reka ngire icyo mvuga cyane ku mboga. Abamama benshi iyo tubabwiye imboga bahita bumva dodo cyangwa simbwije. Reka mbibutse ko iyo tuvuze imboga tutaba tuvuze dodo gusa, ahubwo tuba tuvuze amoko menshi atandukanye y'imboga. Reka ngaruke kuri aya moko atandukanye y'imboga tubona mu Rwanda. Hani wacu tubona karoti, tukabona ibibiringanya, tukabona intoryi, tukabona seleri, tukabona poivro, tukabona ibitunguru, tukabona amaepinari. Reka mbibutse yuko tubona amashufurere, tukabona amashu. Ayo ni amoko menshi atandukanye y'imboga ababyeyi batwite ndetse n'abonsa bakwiriye gukoresha kugira ngo babashe kugira ubuzima bwiza ndetse babashe no guha abana babo intungamubiri bakeneye kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Reka nibutse abankurikiye yuko iyo tuvuze imboga tuzibonamo vitamine, tukazibonamo n'imyunyungugu. Nyamara vitamine nyinshi zicwa n'umuriro. Niyo mpamvu atari byiza ko umubyeyi ateka imboga ngo zishye cyane. Imboga zitugirira umumaro ni za mboga zidahiye cyane. Uteka hagati y'iminota 7 na 15. Izo mboga ukazikuraho zikaribwa ari uko ngo zimeze. Niyo mpamvu mpamagarira abankurikiye kwirinda cyane guhisha imboga no kuziteka amasaha menshi. Nyamara mbibutse ko isombe nayo ibarwa mu mboga ababyeyi bonsa ndetse n'abatwite baba bakwiye gukoresha, kuko nazo zikize cyane kuri bwa butare wa munyu twita feri mu rurimi rw'Igifaransa. Nyamara isombe yo igomba gutekwa igashya cyane, igashya neza kugira ngo ibashe kugirira umubiri wacu akamaro.
Ndangiza reka mbibutse yuko izi mboga zikwiriye kuribwa ku rugero rukwiriye. Nibutse yuko imbuto dufite muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ari imbuto z'amoko atandukanye. Tugira avoka. Avoka ni urubuto rwiza cyane ku mubyeyi utwite ndetse n'umubyeyi wonsa. Reka nibutse abankurikiye yuko umubyeyi wese utwite byibuze buri munsi akwiriye kurya avoka imwe. Avoka ikize ku myunyungugu myinshi cyane, ikize ku mavuta meza cyane umubiri wacu ukeneye, ndetse avoka ikaba ikize no ku mavitamine umubyeyi utwite akeneye kugira ngo abashe kugira ubuzima bwiza kandi bifashe n'umwana uri mu nda. Reka nibutse abadukurikiye ko tugira imineke, tukagira amaronji, tukagira ibinyomoro, tukagira imyembe, tukagira amapapayi, tukagira n'izindi mbuto rimwe na rimwe abantu badakunda gutekerezaho amapera, ariko amapera nayo ni imbuto nziza cyane ko afasha kubyerekeranye n'umuvuduko w'amaraso. Reka nibutse abankurikiye yuko izo mbuto zose amananasi, watermeloni ari imbuto dufite ababyeyi bashobora gukoresha zikaba zatuma bagira bwa budahangarwa bw'umubiri kandi bakaba amahoro. Mvuga ku byerekeranye n'indyo zuye ku mubyeyi utwite, reka nibutse umubyeyi utwite ko byaba byiza cyane agiye akoresha imbuto mu gitondo mu gihe agiye gufata igikoma, mbere yo kunywa igikoma akabanza akarya imbuto, noneho akaza kunywa igikoma hanyuma n'irindi funguro rya mu gitondo yaba yifuza gufata. Noneho za mboga zacu zikaba zaribwa ku mafunguro ya saa sita. Mbibutse kwizi imboga zishobora gukorwamo salade, cyane cyane ko tuba dukeneye ko aya mavitamine umubiri wacu uyakira atarashye. Salade rero ishobora kugendana n'ibyo kurya bya saa sita cyangwa se n'ibyo kurya bya ninjoro. Si byiza rero kuvanga imboga n'imbuto mu gihe umuntu ashaka kubikoresha. Iyo ibi byo kurya bifashwe neza ku isahane y'umubyeyi utwite, hakabonekaho ibitera imbaraga, hakabonekaho ibirinda indwara, hakabonekaho ibyubaka umubiri, tuba twizeye ko uyu mubyeyi wacu azagira imbaraga kandi akazabyara ameze neza, ndetse akazabyara n'umwana umeze neza. Soza iki kiganiro, reka mbibutse yuko amagara aramirwa ntamerwa. Ikindi kandi ni byiza yuko buri munsi utekereza guhindagura amoko y'ibyo kurya, nturye ibyo kurya bimwe gusa ngo icyumweru kirangire. Menya ko niba uyu munsi wafashe ibyo kurya runaka ku ifunguro rya saa sita, ninjoro uhindura, n'ejo ugahindura. Aya moko yose y'ibyo kurya ukabasha kuba wayafata, kuko nubwo afite ibyo ahuriyeho ariko afite n'ibyo atandukaniyeho. Niyo mpamvu ushobora gukenera kurya ipapayi, ejo ugakenera kurya umwembe. Uyu munsi warya ibitoki, ejo ugakenera kurya ibijumba. Bwacya ukarya ubunyobwa, ukindi gihe ukaba wakoresha ifi cyangwa inyama cyangwa samagi. Reka rero nsoze iki kiganiro mbifuriza kugira ubuzima bwiza buturuka mu byo turya. Kandi ibyo turya ni byo duhinduka byo. Niba ushaka kugira ubuzima bwiza, ita cyane ku mafunguro yawe ya buri munsi. Murakoze cyane, naho mu kiganiro cy'ubutaha mbifurije kugira ubuzima bwiza. Imana ibarinde.